Yo kwica Diane mukaranyitambika. Urumva nari kumwica gute? Ikibazo cya Diamond, urahubuka mu bintu byose ukora. Ase turetse kubeshya, nk'ubu ngubu wiyita intwari, wakoze iki? Nose buretse Ujya gufata credit yo kwita intwari nyine, wakoze iki? Ukora iki? Nkora iki? Ibintu byose nakoze kuva ku itangiriro byose bipfusha amaso ngo nta kintu nkora. None se wajya ubanza ugategura ibintu nk'uko tuba twabipanze, ukagabanya ibintu byo guhubuka? Nose ubwo nahubutse? Ubu ngubu wagiye ngo ubwo ari umukobwa, ngo ugiye guhita ngenda njye kumwica, ugenda nyine uko. Nose uratekereza ngiye njya guhaguruka ngiye kubikora namanje gutekereza? Watekereje se? Wamwishe se? Diane yapfuye. Nose ni kangahe Tujye ku kiriyo. ni Diane wamwishe. Ni kangahe ujya kuri misiyo bakakwitambikaho? Ushatse guhita ubigira nk'aho ari igikuba cyacitse, ari ibintu bidasanzwe. Reka mbereke, ntimukajye muserera amani. Ikibazo, buri umwe wese bavuga ngo ngenda arenze, ngo ngenda arenze. Hari igihe ujya gukora ikintu kikanga. Ahubwo turebe next tuzakora iki kugira ngo noneho tube successful. None se wowe uremera ko Diamond yahubutse, cyangwa ntabwo uri kubyumva ko yahubutse? Hubuka bwo yahubutse, ariko nanone we yumvaga ko wenda biri bushoboke. Ahubwo nuko ikibazo natabyemera, kandi nawe yakubwiye ikosa ryawe nturyemera. Rero mureke tujye tugira ikintu Ukuntu tutarize umugozi umwe, turebe uburyo ibintu tugomba kubikura mu nzira bikarangira. Njye mpamvu man, sibyo, muri ibi bintu uri ahangaha hamaze, sibyo, ubu turashaka kuba serious, sibyo? Nta kintu dushaka kongera gukora ngo ikintu kigende uko tutabipanze. Tuzajya twemera aho kugira ngo nimba turi dufate ikintu ngo tujye Wow. Njyewe rero ndatinze, dore n'umuyaga ni mwinshi, ntiriwe ntinda. Hari amakuru mbazana. Amakuru ameze Ayo ni ate? Makuru nyabakise kandi. Ntimushaka masterman? Wamuzanye cyangwa wamufashe? Ako de muranyibagiwe aka kanya. Wakoze iki? Ubu aka kanya uranyibagiwe ukuntu ndi mapanzi. Uranyibagiwe ukuntu iyo nanetse umuntu ngomba mpaka mumenye. Yego maneko we, ngatubwire. Maskman. Batubwire ngo maskman, ibyo uri gushaka kuvuga simbizi. Maskman ni emo. Ariko ngiye kuva na kera ubundi yajyaga ambwira ngo abagore ngo wagira ngo hari ikibazo mugira. Ubu uje kumbwira ngo maskman ngo ni emuke. Yes Kamari, urishobora ko maskman ari emoke cyangwa Ariko wabirose? Urarebye usanga abo bagore bo ku bwaso kera muri 80, ubu ngubu turi 2026 mwana. Waraupdatinze. Ariko Cyane rwose. Maskman ni emo. Maskman ni emo. Ariko Abo barakuroze mwana. Demo. Bakubwira ko abagore Byashoboka ko badatekereza. Maskman yaba ari emo, byashoboka. Nawe si urabyizera koko? Utambwira aho ugiye kumera nka Kamarisa. Kuva kera mbibabwira mubwa ntabwo mwareba n'indeshyo, nimwareba n'igihagararo, nimwareba n'iki, ariko ahubwo mwe bw'abagabo nimwe mutatekereza. Ariko reka tupfe kubyizera mo gake. Ntabwo none ho aya makuru tuyahereho dushakishe, turebe Okay, koko no, niba ari ukuntu byo. ibintu bimeze, urumva nta kintu dufite cyo gutakaza. Buri kantu kose dufite tugomba kukagenderaho kugira ngo tumenye koko ese nibyo. Ibi bintu mubindekere, ndaje mbikurikirane, ndahita mbabwira ibikurikiraho, manze menye neza nimba koko MK ari maskman byanyu. Ariko utari Ko ntabwo gushyiramo ubwenge akanya bwinshi. ntabwo turi bwongere guhubuka, sibyo? Tubanze dukore ibintu tubizi neza. Ngenda ndumva ngo mumeze nkaho mugiye guta umurongo. None se ubu nawe uri gutekereza ko maskman yaba ari Ikindi wowe emuke? nakubwira, Ariko ukoresha ubwenge kuruta uko ukoresha imbaraga. Na Demo, ntabwo tugiye gutakaza umurongo, si nk'uko uri kubivuga, kuko n'ubundi Kamari ni tuzi njyewe uri ko kubwira tuzi gutya. ko nuze we mwatuje, tuzi ko n'ubundi MK akorana na Maskman. Ubwo urumva guperereza twamenya ese MK ni Maskman cyangwa si Ase Maskman. kuki mujya guperereza kandi mbazaniye Watuje. amakuru ya nyayo? Ibi bintu ndaza kubikurikirana, sibyo? So, Icyo nakubwiye wacyumvise? Ikindi Ukoresha ubwonko Kamari, kuruta uko Kamari, ukoresha imbaraga. ujye wita ku magambo uvuga, cyangwa nubwo sometime tuganira kuri ari igihe nzakumenya. Ariko Dimo, mureke guhangana wowe na Tayiga, ahubwo mureke dukora ibikorwa, tugabanye amagambo no guhangana. Nta kintu ariko twahanganye mu twe, tuba turi gutanga icyo bita ibitekerezo, tuba turi kungurana. Hari ikintu nanje kubabwira, urumva man, hano ntitugapfa gusa, sibyo? Nimba mubizi uburyo wenda leta ikoramo akazi, sibyo, akantu kose ibonye Baracukumbura. Baracukumbura. Mureke rero Sibyo? mbabwire aho ibintu byose biri kuva, impamvu muba mwumva turi kuryaryana, turi kuvuga ibintu by'utugambo. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni iki ngiki: ni uko twebwe nka team twacitse intege. Nyuma yo gucika intege, buri wese aza ablaminga mugenzi Okay, we. ibyo si ikibazo. Njye wumva ibintu ushaka, sibyo? Kamariza atubwiye ngo Maskman ni MK, kandi n'ubundi dusanzwe dukeka ko Maskman akorana na MK, sibyo? Eh. N'ubundi ntabwo ari kure y'akazi turi gukora, sibyo? Kugenda tukamakinga sure ko MK ari Maskman, kuko njye sinzi impamvu Kamariza Cyangwa nanone yatubwiye. Tukanacukumbura, tukareba niba Kamariza nta cyihishe inyuma cyo kuza kubitubwira, ko arimo aratubeshya bagira ngo batuyobye. Icya kabiri, tukongera tukanareba, tukavuga ati: "Se koko ibintu birashoboka, nibyo?" Noneho tukamara kubona amakuru ya nyayo, nitumara kubona ko Maskman ari MK, nkeka ko tuzaba tugeze noneho. Biramutse ari uko Agiye bimeze, kumenya biramutse ari uko ubwenge. bimeze, byaba byoroshye. Tangiye kujya Twarangije kumenya ko Maskman ari MK, biba birangiye. Deal yawe ibaye done. Okay. Ahubwo mureke tugende tubyiteho. Ibyo mubindekere ntabwo.